Ibintu hariya hariya, gira vuba ariko mwana. Iminsi Ndi guhamagara impamvu za ba sogokuru na ba sogokuru, tuza sha, tuza wakana kwa jajya rabi rabi. Amahembe ahigurwa ayandi, icumu rishingurwa irindi, inkota ikurwa iyindi, abazimu baterekerwa abandi. Jajya kwa jajya, jajya kwa jajya, rabi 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 rabi. Muranyumva ababyeyi? Muranyumva ababyeyi? Jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini. Jajya, muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Ababyeyi muranyumva? Amahembe ahigurwa andi, abazimu baterekerwa abandi, icumu rikurwa irindi. Babyeyi, turagira ngo uyu mwana mumukuremo abazimu bamurimo, mumukuremo amahembe babyeyi. Mana yanjye! Sawa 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 sawa, mumukuremo babyeyi. Yego, mudufashe babyeyi, maze mudukirize uyu mwana w'abazimu babyeyi. Sawa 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 sawa. Ngo mfate umuti ngo mushyire mu mazuru babyeyi, ubu noneho ngo niyitsamura abo bazimu baraba bagiye kumukoma. Yego, murakoze sogoko, murakoze cyane babyeyi. Mugabo bari bukire? Arakira abakana, arakira abakana. Mugabyo nibyo ugiye kumushyiraho? Aka ni agati kamufasha kugira ngo bariya bazimu, aba bazimu bari kumutera bamuvemo. Nase mugabo ntaramugirira ibiki? Uretse kumubaza ibyo bintu byose. Mera neza, shoreza. Karabaye, Mana nyagasani, umugana ashobora guhita agendanira koko? Ntabwo yava mugabo. Ceceka, ceceka. Nta kintu araba mwabana mwe, nta kintu araba ninjye dogita Mukasa. Ngende uwo muhamye, ntabwo nkunda abantu baroga abandi, sinkunda abantu bateza abana amahembe, sinkunda abantu bateza abana abazimu. Muranyumva mwabana mwe? Yego, turi kukumva rwose. Ni njyewe ukoraho rikaka, niyitsamura mumenye yuko abazimu batumutse bagiye. Bagiye burundu? Baraba bagiye cyane rwose. Niyitsamura mumenye ko abo bazimu bagiye. Mana yanjye! Turakumva sogoko, ndakumva ababyeyi. Yego, ngo musige n'umuti wa shayi twanikira. Yes, reka nongeye nguhereze ikaze dukurikiranye kuri Neza TV Show, muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya bwakaza misho ya Rwanda. Nta bintu byinshi ndibwirirwe mvuga, nta bintu byinshi ndibwirirwe mvuga. Mwabantu mwe, Imana ikoze ibitangaza. Mufate, ntagucike, mufate mwana. Uyu muntu tuje turwana nawe, tuje twamuhambiriye kuri moto, tuje twamuhambiriye kuri moto. Mushaka kwibaza ngo byagenze biti? Tumuzanye ku muganga ugomba kumuvura. Njyewe namenye amakuru ko wa mukecuru yamurekuye. Nkimara kumenya ko amakuru ko wa mukecuru yamurekuye ari muri wa mukoki, directeur nahise njyayo, njya kumureba. Nkimara kugeraho nahise mpamagara umugore we. Maze guhamagara umugore we, nahise mpamagara muganga, arambwira ati: "Wowe mfasha." Ndamubwira ati: "Njyewe mfasha uyu muntu mutuvurire byibuze." Mukomeze mwana, mukomeze. Noneho arambwira ati: "Mukore ibi ngibi." Yambwiye amagambo atatu mvuga, sinshaka kuyasubiramo, ngo nindagiza ngo mfate udutaka turi aho hasi ngo ntumutere. Maze kutumutera nibwo yatujemo, duhita tumuzamura tumugeza ku mumotari. Tumaze kumugeza ku mumotari, noneho ahasigaye rero agira ate? Aba tumuzirikiyeho, turamuzana. Mufate umukomeze, ariko tugiye kumugeza hano nta nkuru yo kubarwa n'izina ry'Imana. Umuganga rero nawe ahantu yandangiye ndabona nahageze, ariko namuhamagaye telefone wapi, telefone ye yavuyeho n'izina ry'Imana. Mana yanjye, kanongere muhamagare numve. Mwana, mufate wo mukomeze. Mana nyagasani, nimero ye nayihamagaye wapi, ntabwo iri gucamo. Noneho ibi ngibi ni ibiki? Yatujemo gake, ibintu bya wacu. Umurongo muhamagaye ntabwo ubashije Ngaho mumbare mu nyumvire, ni ukuri. Ugerageze mu kanya. No, ntabwo yatubwiye ibyo dukora njye nawe turi kumwe. Oya, mufate, mufate. Please try again later. Twamuzirikiye kuri moto, byibuze afite agahenge. Mbese ntabwo yakurangiye ngo ni ahangaha, ni kuri iki gipangu? Njye yahandangiye, yambwiye ati nitugera ahangaha muri izi karitsiye, urumva ngo igipangu cy'icyatsi kibisi. Eh? Umurongo muhamagaye ntabwo ubashije kuboneka. Mugerageze Dore mu ikintu tugiye kanya. gukora rero ni Dear kimwe. customer, the Nimba subscriber igipangu you're ni trying to kiriya reach uko is byasa not kose. available at Tugenda the moment. dukomanga turebe ko. Tugende dukomange turebe ko nibyanga ubwo ngubwo nta kundi. Fata, uzi ko uyu muntu twa amasaha agera kuri 2. Fata, fata hariya hepfo, fata hariya hepfo, fata hariya, fata amaguru aho ngaho. Yamuteye, yatubwiye utuntu uburyo tubigenda. Mufata amaguru hasi, fata amaguru hasi wowe. Mumanuka ko yatubwiye ibintu dukora, tubikoze tugira amahirwe tubona aratuza, ariko bisa nkaho byamushizemo. Ufata umukomeye, ufata aho ngaho hasi. Ibi ngibi twajemo ni ibi ngibi. Mufata, wananiwe ukuntu muterure, terura, terura aho ngaho. Uriya mupfuna muhita umuzi none abimenye. Ni ahangaha, iki gipangu cy'icyatsi kibisi nicyo batubwiye ngo bari gusiga gishyashya. Kadukomange nase umuntu, mwana dufashe, witubaza umuntu ukomanga ari uwahe? Bimeze bite? Amakuru yanyu? Ni meza. Nimwe urashaka iki? Turashaka muganga. Byagenze. Uyu muntu afite ikibazo, kandi twari twavuganye nawe kare atubwira ko ari budufashe, none turi kumuhamagara kuri telefone ntitumubone, kandi aho yari yaturangiye twari tuhageze. Yari yababwiye ko ahari se? Mwana, tera umuntu tumwinjizemo. Mwana, terura, terura ngo tumwinjizemo. Gusa ariko Mwaje kuvugana. Dufitanye gahunda, ariko dufitanye Mwavuga.